kugira ngo rumve muri bwa bubata gwitegeko nako atari itegeko ahubwo batanashyizwemo n'icya hagomba kwishyura ransom hagomba kwishyura ikiguzi iki kiguzi nta kindi cyagomba kwishyurwa rero icyaha cyasaba gurupfa the payment wages ari ngo byembo by'ibyano ufa kagira ngo ni ngumve ngo ngo ibintu muri oya inuvuga ngo icyaha cyo cyasaba gurupfa ngiye kugira ngo mbore uyu muntu abe free ndashaka urupfu urubuce urubuce kiguzi mbese nta amafaranga muri bumwe nta muntu ibungura ikintu cyose kugira ngo uyu muntu murekure muvane mu bata bwanjye bw'icyaha yatewe n'amategeko you have to pay death uragomba kwishyura urupfu ninde ugiye gupfa rero sibyo uza kuncungura uza kubohora umuntu ko nago price bayako wafashwe oya wafashwe arahari ariko uri bunkure hahande nuri buze gutangura uza kumpa urupfu muraza kumva rero impamvu uva amategeko yo ararengana ariko amategeko cyo nkure yanyexpose kunyereka icyaha none ko umuhabwe gucunga umuhabwe justification harasaba gucunga ko umuhabwe gutsindishizwa kugeza ku kugira ku Imana hari kiguzi kitwa urupfu now ni ikiro kikomeye kirimo aho ngaho sibyo mwumve neza Imana ishaka yari gucungura umuntu kugira ngo imuseparatinge n'icyaha kandi mwumve neza iyo watanga icungo ukunimeze muri muri ransom cyangwa muri redeem yego iyo wishyuye ikiguzi uko kingana nuko uvuga ngo uyu muntu from now and forever yego nta connection nta mubano wari waragwatire birarangiye sibyo uyu muntu ararekuwe abaye free forever yego nuko uvuga ngo kuyango mbohoke kucya yego ni nibindi bijyanye nacyo hasaba gurupfu gurupfu Roger Vanessa, none ho rero. Redemption Vanessa mu justification yabayiho. Imana ubwayo. Sibyo? Isanga nta kindi iri bukore. Yego. Uretse yo kwivyo gutanga yubwayo ubwayo. Nuvuga ngo the value rekabugenese agaciro k'icyashimuswe kerekanwa n'icyo bishyushye. Yego. Nuko ngo gakiro kumwana w'ibintu imbere y'Imana yasanze nta kindi yakishura isanga ikeneye kwishura iyo ubwayo Urabivuga gutyo nkata mbyumva muri filme muri filme wasangaga nk'umwana wa president bamushimuse ariko amafaranga bamutangagaho kwabaga rwose ari nko gufata igihugu ukagisubiza ukagisubizamo ukagisubiza hasi kabisa ufata amafaranga hafi budget y'igihugu cyose ukayitanga ukayitanga kugira ngo umwana wa president abashe kuba free kurekurwa niyo mpamvu ubuntu bw'Imana it's an unmerited favor nico tadukwiriye kuko tutabibasha uraza kumva re mpamvu Imana igereka kuti muratsindishijwe kuko urumva kugira ngo Imana ivuge ngo yemera kwambara kamero k'umuntu y'ubwayo uvuga ngo yasanze valeri yacu ingana n'iyayo yego mbese yasanze Imana n'umuntu ubanganya agaciro isanga icyayifasha nuko yishyura ikinganya agaciro n'umuntu Zaburi nshya Muzaza ngo cyo turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mugubwe neza aho muri hose kandi uko kwiza kw'Imana kubane no muntu wese udukurikiye ni plaisir ntaganzwa ndi kumwe na professeur Samuel Byiringiro iki ni gice cya kabiri tuje kuganiraho cy'ubuntu bwa Kristo ndagira ngo mwakire mu izina rya Yesu aratangira dusuhuza hanyuma tute dufata umwanya twinjire mu kiganiro turamara mukije mwese bakunzi baza buri cya muri hijya no hino tubashimira ko Imana igiye kubana natwe muri kigando cyo kugerana cyingisho ivuga ku buntu bw'Imana andizera kuri Imana duhereye hamwe umugisha reka dusenge hanyuma tutangire yego data turagushimiye turaguhimbaje kuri Imana nziza tugushimiye yuko wadukunze ukaduha umwana wa Yesu Kristo kugira ngo atubere incungu atwere udukiza atwere tubuhora kwa ngo tugendere mu cyo witangaza wawe tujye kugana cyo kiganiro turasabye ngo bane natwe ikitavuga imana cyose gicejeke ahubwo twumva imana ivuga natwe bice mu ijambo ryayo urakoze mu izina rya Yesu amen murakoze cyane reka rero mbanze numukire abadutumye mbwire abakunzi bazamu cyo dufite company yatubwiye ko tukwiriye kubabwira yuko bakata amatike y'indege bagafasha abantu kubona mu modoka yo gukodesha ndetse n'amapartement yo gukodesha yitwa Main Tours Limited bakorera hano mu mujyi kuri Sainte Famille hanyuma
munyemere muzabegere babafashe imwe muri izo service hanyuma noneho korale abahanzi ndetse n'amaworship team baramutse bafite igikorwa cyo gufata amashusho bazahamagariza Bunishya Media tubibafashemo kubera ko dufata amashusho meza cyane uduhamagare hanyuma tubigufashemo ukeneye sonorization nziza ukeneye amafoto na video byiza mu birori byawe ukeneye gukora live streaming y'ibirori cyangwa se gahunda zigiye zitandukanye amanama ushobora kuduhamagara kuri 0786638810 tukabigufashamo kandi byose tubikora neza cyane Imana ibaho umugisha reka tuhite twinjira muri topic yacu ubushize twaganiriye ubuntu ubwari bwo n'ubuntu icyo butari bwo ngira ngo uramutse wifuza kubanza gukurikira ikiganiro twakoze bwa mbere wagishakisha kuri za Bunishya hanyuma mwene data ukaza tugakora igice cya kabiri cyase ugakurikirana igice cya kabiri kugira ngo bizagufashe neza kumva ubuntu birasaba ko inyigisho zose uzazumva uhereye ku gice cya mbere kugeza ku gice cya nyuma nibwo uzumva ubuntu neza munyemere rero twakire professeur atuganirize urese atege ugutwi yumve hanyuma abahoke mu izina rya Yesu murakoze cyane nishimye cyane kongera kuba mu izingisho z'ubuntu bw'Imana naravuze ngo yutigisha ubuntu bw'Imana ntago uvuga ntago ari ubutumwa bwiza uvuga yego uvuga ibindi bitari ubuntu bw'Imana yego kandi ntago nyine unyigisha igamije kugira ngo tujye ku ruhande rwa bivuga gutya n'abivuga gutya ahubwo twebwe duhagaze mu ijambo ry'Imana yego ntihagire umuntu umwe uzarebera Zaburi nshya cyangwa ikiganiro dukora cyangwa izi nyigisho reka mbite n'inyigisho no kubyita n'ikiganiro ngo tubirebere gusa ngo ni ubuntu bigisha bameze gutya ngo arunu ubutera gukora icyaha ngo arunu bw'umudendezo ngo arunu bwemera imirimo arunu bugira gute nagira ngo utwo tuntu twose tutwegeze hirya ahubwo twiga ubuntu bw'Imana ahasiga uzasigare urwana nibyo bindi biri byo ku ruhande yego ariko wasonuke neza ubuntu bw'Imana ubwashize reka nsubire inyuma gato ngo bize kudufasha gukora uyu munsi wa none twavuze ubuntu icyo aricyo nta nubwo mbisubiremo cyane ariko twavuze yuko nicyo tudakwiriye ikiri Imana yakoze tuzabunya kureba umwana w'umuntu atarakwiriye yego ari nabyo uyu munsi wa none turutera intambwe tukegera imbere yaho icya kabiri cyo twabonye ubwashize yego kwabonye umwana w'umuntu ahabwa amategeko meza Imana imwifuzaho yego murabizi ko abaroma cyo cyakandi gutwara bisome cyane cyane Paul akora analyse y'amategeko avuga ngo amategeko ni meza anyifuriza ibyiza arakwiriye na yera natwe ku Mana ariko amategeko aje aho kumpa kuma gukiranuka kwa amategeko yego ahubwo amategeko yatumye menye cyaha hinduka umunya cyane the fact yo kwa amategeko ameze ikinyeza ku Mana ahubwo amategeko ku mwana w'umuntu yarahindutse ahinduka abonamo yibonamo mu cyaha yajya kureba agasanga buryo twabonye ngo nta tegeko riho nta cyaha kiri ngira twarusanuye ariko aho itegeko ryaziye icyaha cyabonye ngo cyabonye akito cyabonye uruvugiro yego hanyuma turabireba turabyitegereza n'icyo twavugaga ngo suko amategeko yari mabi ahubwo hari kirenze amategeko umwana w'umuntu yarakeneye kugira ngo agere ku gukiranuka ku Imana yego rero niyo introduction twavuze nagira ngo uyu munsi kwinjiye mu kindi no kuvuga ngo cyo tugiye kwinjiramo none se koko niba koko amategeko yego ataro tugejeje kuri standard y'Imana ikagite gukiranuka ku Imana yego ataro ku mwana w'umuntu ko ari gukiranuka kwawe ataro gukiranuka ku Imana niba ataro tugejejeho ni iki none kiyongereho cyadufashe kugira ngo tugere kuri aho ngaho abaroma cyo cyagatatu niyo turi buhere abaroma cyo cyagatatu niyo nsoma namere ku 21 kugera ku murongo wa 31 kadusome noneho abaroma cyo cyagatatu uhere ku murongo wa 21 navuga ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya nubwo ndashaka gukora no magambo makeya noneho hari demand yo gukiranuka kwacu kwasabwaga n'amategeko ariko hano baza nyindi jambo itari mu isano rya kera yego itari mu mategeko haje nyindi jambo yitwa ngo gukiranuka kw'Imana in fact hari gukiranuka k'umwana w'umuntu yakoraga yubahiriza amategeko ariko by the end Imana ihishuye Paul ambere ati none hari revelation mutamenye nyuma yo gukiranuka k'umwana w'umuntu hari none gukiranuka kw'Imana
Umva neza sibyo? Yego. Ariko gukenuka kw'Imana ntitwari kukumenya. Iyo tutabi yo kutahishurirwa kwahishwe kuduhe kudaheshwa n'amategeko. Nuga amategeko nibyanuye ari byo biguhamye. Yego. Mwe ni magambo amategeko nibyahanuye nubwo byari biriho. Byari umushorera ujyana umuntu kugira kugukiranuka kw'Imana. Uyu munsi abantu benshi harimo debate nyinshi. Aho umuntu avuga ngo gukenuka kw'Imana hari gukenuka kwanjye na gukenuka kw'Imana. Gukenuka kwacu kwari uko amategeko. Ariko none haje ukundi gukiranuka kw'Imana gusobanukira ngo ngaho dukomeze yego. Dukomeje arakomeza avuga ngo niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari ntatandukaniro. Uko gukenuka kw'Imana rero condition yako nuko ndazagaruka muri amagambo ubunanya ngo tuyasome ariko nzagaruke mu buryo buraho ngaho no gukenuka kw'Imana kw'Imana abize bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari ntatandukanye yego gukiranuka kwa muntu kugera ku Mana kwabiheshwaga n'amategeko ariko gukiranuka kw'Imana tubiheshwa no kwizera Yesu Kristo amen komeza yego dukomeje hakomeza havuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana nuko uvuga ngo kuva kuri Adamu kugera ku muntu wa nyuma yego bose they try kugira ngo bagire gukiranuka ariko ntibashyikira ubwiza bw'Imana yego ufashe nta gukiranuka bagize kwatumye bagera ku cyubahiro cy'Imana yego urumva hano habaye nubwo ngo ni ukuvuga ngo angaha gukiranuka kwabo kwa ntacyo iko atumyagira kubwiza bw'Imana none rero Imana muri Kristo Yesu cyacu tadukwiriye tutangiye kumva icyo bita ubuntu bw'Imana ari merited favor umuntu ara tryinze aragerageje uramutse rero okay uranani wigo reka ngwishure ukuri gukenuka kw'Imana kuri muri Kristo Yesu guheshwa no kwizera sibyo kuko impamvu ni nuko for now and forever umwana w'umuntu gukiranuka kwiwe ntago kwigeze kumuhesha kumugezanga yego ari ndimo ngura ndirimo zo mu gitabo ahubwo preze butaha uzashaka umuhungu w'icyaza buri cyo ufite gitara ageze cyo shiramo ndirimbo ajya turimba nk'utumwe n'utunarimbe ari ngo nta kindi gihesha gukiranuka ngaho ndirimba twumviye mu bisinatse no mu ijuru keretse kwizera ko wogejwe de namaraso ya Yesu masa nta kindi gihesha gukiranuka gukiranuka k'umwana w'umuntu kwa reference kwese duhinduka harimo ngo twose ngo twabaye short growth mbese ntitwasho igipimo Imana yarese uri cyo kugira ngo tugire mu bwiza bwayo yego iki kipimo ntitwakigezeho yego niyo mpamvu Pawulo yishuri kuri gukiranuka kw'Imana komeza yego ehe dukomeje akomeza havuga kuri 24 avuga ngo ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibi bahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo aha rero niyo justification igiye kumvikana gwagwe gutsinzi byari vuye ko mihariye hari abantu bagira ngo sibyo hari abantu bagira ngo Imana yariteramo aga PS gatuma gukenuka kwacu kugira ku Mana ahubwo Imana yo farinze gukenuka kwayo iravuga ko muri ufari gukenuka kwayo rero niho tujye gusobanura neza neza anga yende siri bijye ino mirongo ndayikomeza turaza kwikomeza aravuga ngo batsinishijwe n'ubuntu bwayo ibi bahere ubuntu kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo dukomeze dukomeze kuri 25 aravuga ngo niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ubw'Imana yabyihanganiraga kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibe ikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu ibi yabikoreye kugira ngo ari abatsinzwe mbere sibyo yego bakire gukenuka kw'Imana n'uyu munsi yego bakire gukenuka kw'Imana kuko urabireba harimo two things yavuze ngo nawe Imana yashyizeho kuba impongano y'ubizira amaraso ye kugira ngo yerekane gukenuka kwayo kwahite kwirengagiza ibyaha byakozwe imbere icyo gihe ubwo Imana yabyihanganiraga kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibe ikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu pero kugeneza igikorwa cy'ubuntu bw'Imana ni igikorwa kizatugenda kugira twinjire mu bwami bw'Imana
ugugu kiranuka ku Imana yagwishura ibyo twakoze mu bitano biza ariko even now we are walking in God's righteousness. Uno kwikeneza? Yego. Ndagaruka ku kintu kitwa justification gutsindishizwa. Ariko reka twanditse mu mirongo yose yego. Dukomeze akomeza avuga ngo none se twakwirata iki? Ntacyo. Naye amategeko yabitubujije. Naye imirimo dekada. Ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera. Itegeko yitwa kwizera nzagarukaho. Kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera atari imirimo itegetswe n'amategeko. Mbese Imana ni y'Abayahudi bonyine? Si y'abanyamahanga nabo? Ye, ni y'abanyamahanga nabo. Kandi ubwo Imana ari imwe izatsindishiriza abakebwe kubwo kwizera. N'abatakebwe nabo izabatsindishiriza kubwo kwizera. Mbese nano duhinduza ubusa amategeko kwizera nibikabe ahubwo turayakomeza. Ya ni ukuvuga ngo ntago amategeko yajugunye. Sibyo? Ntago avuze ngo amategeko avuga ngo ko habibonetse gukenuka kw'Imana. Ahubwo tube muri uko gukenuka kw'Imana kuzana itegeko ryo kwizera. Ariko ngo ntarajya mu bikomeye cyane. Ndashaka kugaruka ku murongo kwa ngo tugere mu byanditswe twavuze tirukanka. Umushaka kumviza inyigisho yirukanka byamugura pe. Yagirana akaba lost akabura. Kandi Brazil inyigisho muzavugire document metarike kuko izigisho n'izibihe n'ibindi bihe n'abazadukomokaho izigisho nk'izi ntabwo ari inyigisho dufata gutya ngo turekere ngo umuntu ngomba kunyana imwe ahubwo batsindishijwe n'ubuntu bwayo ibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Yego ndashaka ngo imutse none mbere ko ninjiye mu gutsindishizwa mbanze masoro ijambo ryitwa gucungurwa. Yego kuko gucungurwa niko kuduha gutsindishirizwa. Yego iyo hataba gucungurwa ntago twari kwinjira muri justification. Uyu munsi rero kwa ngo ubone kwa gukiriranuka kw'Imana utari gukenuka kwanjye birasaba kwa ngo ubanze umenye processes kandi buri kantu kose uzajya umenye uzajya kaza konyira ku kintu wari uzi kuntu Imana kagufasha. Mu yandi magambo hano hahishuriwe gukenuka kw'Imana tutari buhakane tutari bukureho niyo wagira ute kutari kureho kutazanwa n'ibintu itegeko n'amategeko nubwo amategeko ari meza nubwo kutaje guhirika amategeko ariko nuvuga ngo ni ibintu dukora atari uko twubashya amategeko ahubwo twabikoze ko turimo gukenuka kw'Imana. No, kandi ko gukenuka kw'Imana tugweshwezwa no gucindirisirwa muri Kristo Yesu. Gutsindishizwa rero bitatangirana n'ijambo ryitwa gucungurwa. Nagira ngo ntwe twese mbabwira ijambo ryitwa gucungurwa. Nicyo cha kuvuga muntu umwanya n'indangiza ureta n'imfutano yo gucungurwa. Redemption. Bireta bigufasha kumva gutsindishizwa. Yego. Ariko utarumva gucungurwa biragoye ko ngo wumve gutsindishizwa. Niba nabwiye ngo impamwe n'inyisho ziba gatobozi bakazangiza ukuntu abantu nyara gufata akantu kamwe ndagafata kandi akaduteranya timbonye ati ngiyi inyigisho. Ariko iyo tugiye deep buri munsi gaba ateko ibinumvishije sibyo byari bikenewe dore gucungurwa icyo bivuga redemption gucungurwa bisonure meaning ijambo ryitwa gucungurwa ritandukanye n'ijambo ryitwa gukiza save and redeem na magambo ratandukanye. Gucungurwa iyo ugiye muri dix iyo bibiliya igikoresha ijambo ryitwa ngo ransom. Ransom ndasobanura dore ukuntu imeze nshobora gusanga umuntu waguye mu mazi yego hamurohora hamuvanamo uyu muntu ndamusevinze ndamukijije yego yego. Gucungurwa rero si umuntu uri mu kaga ugiye kurohamura gucungurwa ni umuntu wafashwe bugwate yego amaze gufata bugwate biragusaba kwishyura ikiguzi kugira ngo wa muntu umugaruze. Unajumva neza mujyamva nakora ya mafilm mujya mwimuka kugira ku mafilm n'andi tarukanye n'umunyamakuru inje ngafata umwana wa Brazil yego hamu kumushimute n'ijambo naribonye mushimute wa muntu nkamushimute hakeneye uko Brazil tuvugana yego ikiguzi yishyura kugira ngo wa muntu agaruke yego that's all about niba atayishyura arapfa. Nuba ngora kubera nkuru dakora ibi uyu muntu turamufite. Yego. Uyu muntu nta ni solution ufite nturi mukure maboko yacu. Nta n'ikindi kiri ubukoreshe icyo ukeneye. You have to pay the price. Urugomba kwishyura ikiguzi. Yego. Abantu benshi bavuga ngo kuki Yesu yadukije kuki Imana yadukije iciye mu rupfu rwa Yesu. In fact nuko ntitwari gutsindishirizwa hatabanje kubaho kwishyura ikiguzi. Bimeze bite rero?
utwatanye mu mpamvu kwa gukenduka kw'Imana ko kubaho nuko habanje kubaho redemption habanje kubaho ransom habanje kubaho kwishyura ikiguzi yego none bimeze gute rero umwana w'umuntu umutse itegeko rize handi twasomye mu hari yego itegeko rije ako ngureze umwana w'umuntu gukira byamugize ingwate y'icyaha Mrajumvanez, kuko ilikatwa sume wa roma cha karingui, haramune na bana banaza, kwa tienda, iwi nmejaribu tunajumvaneza, nasha uchachimuwa chufusheku, na chinu wakona mutunguru, nako ugaruzi munu wa shimu se, keretse, you have to pay the price. Chane. Buri imana, nugu ya duchije, aliku jambo likomere ya duchungu ya huku. Yego. Sibjo? Nuja kureba, kia jitawati kwa sumye. Habaroma karingui? Abaroma cyo cyakarindwi umurongo wa karindwi kugira kwa 13 yego umurongo wa karindwi ukundo twashimuswe yego haravuga ngo nuko rero tuvuga iki amategeko ni icyaha ntibikabeho icyakora simba naramenye icyaha iyo ntakimenyeshwa n'amategeko kuko ntaba naramenye kwifuza iyaba amategeko atavuze ngo ntukifuze in fact itegeko ryaraje itegeko rije ahubwo nciduka icyaha cyamfashe yego iyo atabitegeko sane kumenya icyaha komeza yego ariko icyaha kibonye akito mu mategeko kibonye urwaho sibyo mu mategeko amategeko ari meza ariko icyaha kibonye aho kigiye kuvugira kibote rero dore by'Imana shaka ni wanabigira ho yego wowe ngwi nubwange ku intu wabishobora yego ngo niko gukorera muri nge kwifuza kose kuko aha amategeko atari cyaha kiba gipfuye ariko icyaha nange kera nari muzima ntafite amategeko nari free nari mbohotse yego amategeko dari yego maze itegeko rije icyaha kirahembuka merako ndapfa icyaha gihembutse rero kita kimfata gifata ubugwate nuko iryo tegeko ryagenewe kuzana ubugingo mbona arinzanira urupfu itegeko ryagomba gutuma ngira ku gukiranuka kw'Imana nako ngira ko handi Imana ishaka mu bugingo ahubwo birangiye njyewe ncidutse nabaye ingwate yego kuko icyaha kibonye kukito mu mategeko kibonye urwaho kibonye aho gica gitambuka yego kiranyoshya kirayanyicisha tsigara kimbwira ngo ndagufite ariya ntiwayubahiriza ahubwo ngwi nube mu buzima bwange ndagufite yego No amategeko nayera ndetse n'itegeko ryose ni iryera riracyanuka kandi ni ryiza itegeko ryarengana ahubwo icyaha cyabonyeho kimfatira yego mu yandi magambo yavuze ngo ntukibe itegeko rikakubwira ngo nako icyaki itegeko riko rivuga ntago ryahindutse ariko dore mvugo y'icyaha ko rivuga ngari kaba ngo ntago wabahutiba yego rero kuko utabahutiba rero ntago kwiranye n'Imana wo ruwanje niyo mpamvu definition y'abantu benshi buzima babamo abantu bazi uko natanze urugero sibyo icyakira kubwira ngo ntago waho utiba ntago waho utabeshye ntago waho utagira gute itegeko ryo n'ibizima yakubwira ibizima ariko icyaha cyo kije kwemeza yuko cyo kigufite kiti ndabafite ibyo mwakigira byose noneho Paulo abona yuko ahubwo aho kugira ngo abone izindi mbaraga zimusunikira kugira gukenuka kw'Imana abona ahubwo izimuca intege yego hanyuma akomeza avuga ngo 13 mbese ni none icyo kiza cyampindukiye urupfu ntibikabeho ahubwo icyaha nicyo cyaruhindutse kugira ngo kigaragare ko ari icyaha koko kuko cyakoresheje icyiza kunzanira urupfu ngo amategeko agaragaze uburyo icyaha ari kibi bikabije in fact amategeko asigare arakurega uwo muntu buri gihe uregwa rero uyu muntu yarabushye kandi umuntu aboshye ntabwo ari wicungura yego hari hakeneye rero sibyo ngaho rero kugira ngo icyaki turekure yego hari price cyadusabaga cyane sibyo actually icyo cyavuga ngo ngiyewe kugira ngo mubere deemed mucungurwe muvanwe mahanga kugira ngo muhabwe kwa gutsinjwa gwe ko no gucungurwa kwa kubonerwa muri Yesu Kristo icyaha cyari gifite price cyadusabaga yego abasoza ko zakinira pi batwara bashimuta abantu barakubwira ngo nude if you don't pay this nude akora ibi ngibi ntabwo nkubona icyaha rero muri kugitangaje mwumve gucungura ukuntu kwaje kwiza mbese nibyo nshaka kuvuga hanga niyo mpamvu ibiri tutari twabyumva biragoye wabisimbukira hejuru cyane pe dore ikiguzi cyacu abaroma 6:23 abaroma 6:23
haravuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Reka musomere mu cyongereza. Uyu murongo ndabizi ko n'umwe cyosoma ariko ntabwo ushaka kumva rero Abaroma cyacya 8 cyacya 6 cyacya 6 usonye murongo akangaye 23 haravuze ngo but now nushaka rero 22 wese 22 23 yego 22 23 haravuga ngo ariko noneho ubwo mwabatuwe kubyaha mukabimbata z'Imana mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho 23 kibembo by'ibyaha ari urupfu ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. But now that you have been set free from sin ntagore wibohoye set free uvuga ngo waboho wari wanyazwe ari kurabohorwa waho wewe wahowe moko y'icya ninde warufite ngewe n'icya ntabwo ari amategeko bena mfite ahubwo icyaha ubwacyo kinyereka amategeko cyari cyaramboye none aravuga ngo you have been set free from sin and you have become slaves of God. The benefit you reap leads to holiness and the result is eternal life. Yego. For the wages of sin is a death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Kugira ngo rompe muri bwa bubata gwitegeko nako tari tegeko aho bubata nashyizwe mu nica hagomba kwishyura ransom hagomba kwishyura ikiguzi iki kiguzi nta kindi cyagomba kwishyurwa rero icyaha cyasabaga urupfu. The payment wages anuvuga ngo byembo by'ibyano ufaka kugira ngo ni ngumve ngo ibintu muri oya inuvuga ngo icyaha cyo cyasabaga urupfu ngiye kugira ngo mbore uyu muntu abe free ndashaka urupfu urumutse kiguzi mbese nta amafaranga muri bumwe nta muri bumwe uri ikintu cyose kugira ngo uyu muntu murekure muvane mu batabwanje bw'icyaha yatewe n'amategeko. You have to pay death uragomba kwishyura urupfu ni nka bivuze ngo nuvuga ngo umwe atagitse wa muntu washimuswe kugira ngo ndi munze kumuba ndashaka urupfu icyo cyonye kiribuza kumubakura kunkura mu maboko ye ninde ugiye gupfa rero sibyo uza kuncungura uza kubohora umuntu ko nago price bayako wafashwe oya wafashwe arahari ariko uri bunkure hahande nuri buze gutangura nuza kumpa urupfu arwe enjoyinga nkarwumva neza muranza kumva rero impamvu uva amategeko yo ararengana ariko amategeko cy'inkure yanyexpose kunyereka icyaha. Yego. None kwa umuhabwe gucunga umuhabwe justification harusaba gucunga kwa umuhabwe gutsindishizwa kugeza ku kugira ku Imana hari ikiguzi cyitwa urupfu. Now ni ikiro kikomeye kirimo aho ngaho sibyo mwumve neza Imana ishaka yari gucungura umuntu kugira ngo imuseparating n'icyaha kandi mwumve neza iyo watanga icungo ukuntu imeze muri ransom cyangwa muri redeem yego iyo wishyuye ikiguzi uko kingana ni ukuvuga ngo uyu muntu from now and forever nta connection nta mubano wari waragwatire birarangiye sibyo uyu muntu ararekuwe abaye free forever yego ni ukuvuga ngo kuyango mbohoke ku cyaha n'ibindi bijyanye nacyo hasaba gurupfu urumva neza noneho rero redemption mwenye mwenye justification ya bayiho Imana ubwayo sibyo isanga nta kindi iri bukore uretse yo kwivyo gutanga yubwayo ubwayo nuvuga ngo the value reka mbuge neza agaciro k'icyashimuswe kerekanwa n'icyo bishyuye yego urumva byumva neza agaciro k'icyashimuswe kerekanwa n'icyo wishyuye nuko ngo gaciro k'umwana w'umuntu imbere y'Imana yasanze nta kindi yakishyura isanga ikeneye kwishyura iyo ubwayo urabivuga gutyo nkata mbyumva muri filime muri filime wasangaga nk'umwana wa president bamushimusa ariko amafaranga bamutangagaho
twabaga rwose ari nko gufata igihugu ukagisubiza ukagisubizamo ukagisubiza hasi kabisa ufata amafaranga hafi budget y'igihugu cyose ukayitanga ukayitanga kugira ngo umwana wa president abashe kuba free kurekurwa niyo mpamvu ubuntu bw'Imana it's an unmerited favor nico tadukuriye kuko tutayibasha uraza kumva ari impamvu Imana igereka kuti muratsindishijwe kuko urumva kugira ngo Imana ivuge ngo yemera kwambara kamera k'umuntu yubwayo urumva ngo yasanze Valerie yacu ingana ni yayo yego mbese yasanze Imana n'umuntu ubanganya agaciro isanga icyayifasha nuko yishyura ikinganya agaciro n'umuntu yego kuko yiza kuko nta bindi yari gukoresha yagomba gukora ikintu kiri value kingana n'umuntu yego aho nagura nawo ndishije ndikumva cyane kuko tutari kumva bino bintu avuze ngo mwatsindishijwe no kwizera yego bivuye mu gucungurwa kwanyu ko muri Yesu Kristo. Wacisimbukira mu niyo twaratsindishijwe we are free. No. Ntabwo ari free yabaye free. Hari umuntu waduhaye Valerie ingana ni warembye agaciro kacu arangije atanga ikingana n'agaciro. Uraza no kumva bariya nivuga ibi. Ngaho tujye muri Petero wa mbere. Umve neza imisikire. Redemption. Acho nushaka kumva ubuntu bw'Imana uhere usimbutse. Petero wa mbere. Petero wa mbere cyo cya kabiri. Ndebe Petero ambere ari giye ugira ngo yira wayisomye icurimye wazaza ugasanga yiri ndebe Petero wa mbere cyo cyambere. Sorry, nemuze cyakabije. Petero wa mbere cyo cyambere. Petero wa mbere. Hanyuma uhere ku murongo wa 18. Gice cyambere murongo wa 18. Haravuga ngo kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro mwatojwe na basekuruza banyu atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu kuri kimwe ahubwo uretse gatoya muzi uko cyabacunguye is not ifeza cyangwa izahabu mwese murabizi icyo bita money icyo bita valeur y'amafaranga ibarwa mu mabuye y'agaciro ibarwa mu izahabu ikabarwa no muri ikabwa mu izahabu no mu ifeza niko kera babibaraga none baravuga ngo iyo bitangirika umve gucungura kwacu wagira ngo no kwangirika kundi actually nuko ngo ni ibintu bishobora kumanuka cyangwa bikazamuka ubu twese tuba depending ya gore yego harimo ne guseka kuko mudakora fama menshi mu Rwanda abantu bose kugira ngo amafaranga asoke bijyana n'agaciro n'izahabu abantu bafite uko zingana hano rero baravuga ati okay iyo muza gucungurwa amadolari n'amayiro n'amakongoma n'ibindi byose byari kujya bitavare rimwe bikazamuka ubundi bikamanuka mwacungujwe ejo bundi ariko rero ngo ya nibyo ubwabyo ntibyacunga umwana w'umuntu yego nta price nimwe yari kwishyura ku mwana w'umuntu we free from sin except yuko ibirekera ngo akomeze mu rongo wa kangahe dukomeje ku murongo wa kangahe wa 19 19 aravuga ngo ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara ariyo ya Yesu ariyo ya Kristo wamenywe n'Imana kera isi itararemwa ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwanyu aha umve neza nta kindi na maraso ya Kristo yaducunguye yego let me explain njye numva Kristo nshobora kuvuga maraso ya Kristo bakavuga ujye ubuka kwa maraso means ubuzima hari igihe tuvuga maraso ya Kristo yoni ibitonyanga byaguye hariye n'ubyo nakoresha na maraso ya Kristo ujye wumva ko uvuze amaraso n'ubuzima yego sibyo rero meaning ya maraso n'ubuzima n'ubuzima sibyo no Imana nayo nta kindi yari gucunguza umwana w'umuntu ngo separated ni nicyaha bese arekurwa nicyaha atari imirimo atarwanye nacyo he has to pay his own death rero death niki nuko agomba gutanga ubuzima rero nujya wumva kumva rugero nujya mu rugo ngo ndateka amaraso ya Yesu ngo akize uyu murwayi ntabwo ari amaraso y'ibitonyanga n'ubuzima bwa Yesu bukene kujya mu rugo y'agakira amen yego iyo mvuze ngo ndasaba amaraso ya Yesu abe muri mu rugo iwanjye ntabwo ari ibitonyanga sibyo kuko amaraso ya Yesu amaze imyaka yo
yaravuye yaranamenetse ariko we vuga ngo ndasaba ko ngo ubuzima bwa Yesu buze muri urugo ni cyo dukeneye Imana yagomba gutanga ubuzima kugira ngo umuntu abe free indeed. Amen. Aha rero akazamo ya questions. Iyo uzana ikindi kibohora umuntu kirenze ubuzima Yesu yatanze, Imana yatanze kubw'umwana w'umuntu, nicyo kindi wazana. Nta na kimwe ko twamaze kubona yuko ikintu cyari kuturokora ari kimwe gusa. Ni kimwe. No death no life. Uyu munsi sibyo. Ntabwo rwose nanga ibyo nabukora babikora uko bashaka. Ariko umuntu how much can pay kuya mwana umuntu aboke imbaraga z'umwijima deliverance watanga amafaranga ngayo wakishyura ikinga no gute wakora icyo kirenze ikiguza umwana w'umuntu Imana koze ngo muhoho ubu mise mbona yuko za manevre zose zikoreshwa ngo umuntu abe deliveré zose ari kinyo ha kini na kimwe cyabo keretse ubuzima bw'Imana kuko nta kiri kigana farere n'umwana w'umuntu yana kimwe Iyo ngubwira ngo zana ituro nirukana umwaka wawe. What means uko umwana w'umuntu acungurwa ni Ayo mafaranga 1500. Ibi 1500 oye kuko iyo haza ni za miliyoni 10. Iyo za iyo haza kuba indi option. Yo gucungura umwana w'umuntu yo ndabise yo gusetting umwana w'umuntu free. Itari kiguzi. Yego. Ifite ikiguzi Imana ikugitanga. Ariko ifeza nizabo byangirika n'ibyo ari kugucungura. Even from now Hakini kimwe setting umuntu free except hari kuba ugucukura za petroli na za namabuye agaco n'ibyo byose no umuntu umuntu ari ta price ariko nta giciro na kimwe cyari kuba kuko icyaha cyasaba gurupfu the wage of sins ibihembo by'ibyaha n'urupfu umurongo wawe nyawe umuntu twasomye ruguru aravuga ngo mwari mwaraboshye kumari fashe ngo none ngukize ngo the benefit ngo inyungu zabyo ngo ruko maze kugira ngo waduhe ngo itano life Unuko imana buratangaje rero nta bindi bintu nabimwe ndagarukira kintu ndagarukari now niki kintu cyari gucungura ko ntitubitira bizaza kudufasha neza now none dore kintu kiba rero mbere ko imana igira gutya iduhereza kwa gutsindishizwa imaze kuducungura itanze ku musaraba umwana wayo ubuzima nashaka kujya mu gitwa maraso tugita ubuzima ko nimukoresha ubuzima buriya wari mpavona tutagira imbaraga muri mu masengesho yacu ni no kugira muri authority yo nibere mu gakenye nkavuga ngo maraso ya Kristo ntabwo nduvuge ibyo maraso nibyo sinuvara maraso ya Kristo gusa ariko yuvuze ngo ubuzima bw'Imana gagaragaye mu maraso yayo yatanze ku bwanjye nibukora imirimo uyu mwana yararwararembye ariko magaze mu buzima bw'Imana bugaragara mu maraso yayo ubuzima nibugaruka yego now hari ibintu bibiri ngiye kuvuga ngaha icyambere cyo nivuze nta kindi ndabise ndabikira gute nta kindi kintu na kimwe gishyize go setting a free umwana w'umuntu except kumenya incungu Yohani cyo cyamunane Yohani cyamunane acho dukuye kugira ku rwego tukamenya ngo redemption gucungurwa redeeming ni murimo w'Imana yitanze mu bwayo iritanga yego bajya batanga urugero bajya batanga urugero rw'umwami ibwami habaga itegeko ivuga yuko umuntu wibye wese akwiye gucibwa amaboko iryo tegeko rijyaho bavuga ati umuntu wese wafashwe yibwe umwami yaciteka yuko umuntu wese waciwe wafashe yibwe acibwa amaboko yego hanyuma umwami yicaye aho yacigaga imanza babona umuhungu we araje baramubwira bati ngo umuhungu wawe araje kandi umuhungu wawe tuje kumuyidore ibye dore bigaragaza nga itegeko rivuga ko tumuca amaboko umwami ati itegeko nagemere kandi ikigihano kigomba kwishyurwa atuye umwana rero araregwa kwiba kandi itegeko rivuga guca amaboko none cyoroshye urukundo rwanyu ntirunyemera guca umwana amaboko ahubwo muyanje mu kimbo cye uruva That's a redeeming. Njyewe itegeko landimendinga yuko umuntu wakoze kino kintu acibwa amaboko. None iyo ngiye kugura urukundo rwanjye ntabwo ndi bwemere ko umuntu acibwa amaboko ahubwo njyewe nibanca amaboko. Mu yandi magambo itegeko
ry'icyaha ryagomba kuvuga ko umuntu gupfa umuntu wakoze icyaha agomba gupfa kuko nibyo bihembo niyo price niki cyaha kiguza hanyuma Imana yavuga ati kubera urukundo nkunda umwana w'umuntu rero aho kugira ngo abari upfa ngiye ntanga urupfa abari njye upfa hanyuma icyo kintu rero utarakigira ngo ucumve ntagwa kumva umurimo Imana ikoze idutsindishije icyakabuze kumva amanga kuko ngari ibintu biri nicyo kigano cy'ukora umutsi ko nzaje mu gutsindishiriza umuntu yagize ino understanding icyakabiri Imana yatinyuka ite sibyo guhagarara imbere y'intebe yayo yera itangaze ngo umuntu ahindutse umwere sibyo ntangingwe imurengere ku justification yavuga ngo uyu muntu abaye free no gutsindishirwa mbese umuntu nta kese nta kibi innocent no kujya mu rukiko tubabiganiraho hakaba icyo bita legal declaration bura ni ibintu biri byubahije amategeko justification uyu muntu kavuga ngo nubwo yaregwaga ibintu byose ntago ari imbabazi umuhaye nta nubwo umwe umuntu ugende uhika muti uhereye none uyu muntu abazweho gukiranuka imana yigutinyuka kuvuga ite ko ari kuba yishingingo niyo mpamvu bagomba kubanza gucungurwa ngo ibanze pay the price hanyuma nasigare aruwele imbere yake itatangaza yuko umuntu none yabohowe yari gutangaza gute ubukugira neza yari gutangaza gute yuko umuntu abaye gukiranuka ku Imana kuko muri 1990 mu gutsindishirizwa abaroma ariko neza nakakono abakono bakati cyatano bivuga neza ngo utarigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha in fact yahuye n'icyaha kugira ngo pay the price kugira ngo duhinduke gukiranuka ku Imana now ni gute Imana ikudeclara yuko dutse gukiranuka kwayo yuko twakire gukiranuka ku Imana itakoze itonde kwishyura icyaha kugira ngo icyaha kicare ni cyangwa ngo ngo namufite uvuga ati oya incungu yaracunguwe uya hinse gukiranuka ku Imana wow urimo byumva icyaha nta reclamation ukigifite kuri twebwe hari amategeko ABCD yatumye tuma imbata y'icyaha ariko hari incungu yishyuwe ariyo Kristo kugira ngo imutse cyane gitangire gusakuzanya imbwira ngo ya I'm no longer with you uracumura yes uri umunyacyaha ntabwo nyine umunyabyaha ntabwo I'm not belong there in fact nabyo ni tunaze umuntu tiyuka avuga ngo kwigisha untu bw'Imana ngo it's a license to sin about ariko ni license ahubwo ya free set free ni uburenganzira ahubwo bwo kuhagaruka bwira cyangwa ngo nta deni nta musoro ntacyo nkeneyeho niki kwa amategeko ari hariya amategeko ibyo atari kumbashije muri Kristo Yesu yarimbashije bura niyo mvuga ngo tubishwa no kwizera pamfilosite kwizera kwizera kuri mu magambo atatu na prezida uzi ko icyo kwizera harimo amagambo atatu harimo ijambo ryitwa ngo gitwa ngo kwizera no kumenya idashidikanya ni ukuvuga ngo ni ikintu ufite confidence ngo kandi niko kutumenyesha ko ibyo tutareba ari ukuri assurance ni ukuvuga ngo urakwizera iyo tuvuga ngo dufite kwizera muri Kristo Yesu ni confidence na assurance mbese ni icyizere n'ubwishingizi twemeze yuko ibyo Imana yakoze ari impamo cyane you addicted with some of the church kiro addicted cyayo gitangariza amakuru ukibwira yuse ndakuze ariko icungu yarishyo that's five ryo vuzwe kwa kwizera wow yandi ukore minsi tatu minsi na itanu irindwi ubahoke ukore za deliverance leave it na in the deliverance kene tangariza icyo kintu addicted cyo ngo no that's not part of my life nabwo iki ngiki na mbiheshwa no kwizera conviction confidence and assurance fit your conviction fit your assurance fit your ngiyo kigaruke mu gitondo kigwinda gutangariza yuko I'm not hago nje nyiru wawe harimo ibyo arimo ngira ngo I'm no longer a slave to sin niyo mpamvu ejo niyo mujyaje mu nago twatangiye cyagiye twavuze tuvuga ngo icyane kikabategeke kuko ntago muri under y'amategeko muri under grace ntabwo twe turi muri mumbare vuga ibintu ntabwo turi muri performance nyinshi zemeza imana yuko
tudacumura ahubwo turi mu buzima twahawe na Kristo buduhesha kugira ngo tube set free from sin. Utanga cyo kintu ariko udatse ariko sinyije no kubaza tubije ariko uri kuzivuga uti uvuga uti okay it's fine this the ibindi byo nkwiye kwizera ibi nibyo nibwo buzima urambaza ibyamuzahura uri munsi mu gitondo nimugora muzahura is the ariko hagara muri your light ntago umwana wa musanga mu nzu niyo waburu iwabo uriya mwana ziko ari iwabo you can't convince yuko nubwo yagira gute ntiwamwire ngo inzu ntago ari iwanyu uyu ntago ari papa wawe uzima after assurance after confidence niwe mukuramo cyane imana yo ntiyari guhagara ngo ideklare gukyanuka kwacu idafite ikivugiraho yavugiye ku rupfu rwayo kwa ngo ihagara ivuge umuntu akuzamo ufite gukyanuka ku imana yes kwaturutse mu mfungu ya mfunguriwe kwa ngo I'm no longer wasonye wa munungu tukasonye muri ari 22:23 Yohana oya hanze ongera usoma abaroma abaroma 6:22-23 turamutanye umuntu aduvanga abaroma ongera usoma twa twasomye kongera usoma nyeto usoma abaroma 6:22-23 baravuga ngo ariko none ubwo mwabatuye kubyaha mukaba imbata z'Imana ya uruva we are set free from sin nuvuga ngo ikintu ntago turi no ntago ambwira mbese iki cyarangiye mwifite imbuto zanyu arizo kwezwa kandi amerezo yanyu ni ubugingo uko ibyemo by'ibyano ari urupfu ariko impano y'Imana ni ubugingo wari muri Kristo Yesu in fact ukwiye guhagara uvuga ngo ngewe ntago nkiri muri ntago nkiri wishyura ikiguzi iki cya ahubwo nduri mu mpano y'Imana itano na ifuye muri Kristo Yesu rero impamvu twatangiye gucya nuko Imana itari kudekara gucyanuka kwacu itishyuye ikiguzi cy'icyaha cyo rupfu the wages of sins have been paid kugira ngo mpagarare kwa gucyanuka twasomye guheshwa no kwizera ariko Imana ikwesha ku dutsindishirize iba ngo uyu muntu rero niba nta rero uyu muntu niba bay free from there iki ni kintu tandukanye nuko nyine kuma gucyanuka ku Imana uba ngo Imana yishyuye ikiguzi kugira ngo tubashe kubona ni standing imbere y'Imana sibyo hari umuntu ngo Satani yanyihebesheje ngo ashaka kunyi ngo ashaka kunyihebesha ngo ndeba y'umucunguzi ngo ndeba umujyo kabona wanyishuri akamurebayo sibyo akamwira ngo eh Satani uri muri nyihebesha nungura gutya ariko icungu yarabonetse yego why not kugira ntabide kare buri munsi kuko ubu nibwo nicyo vuga ngo amategeko azanywe na Mose duhinduka condemned yego ariko ubuntu n'ukuri bizanywe na Kristo kugira ngo bimutse none mpagarare I'm not part of that life uyu munsi hari ahantu watwe buti ntabwo ngara hanjye hari ahantu ugera buti ntabwo ngara hanjye kuko ntabwo izo tuma ntabwo mironge kandi it's a free gift faith nicyo vuga ngo tubishwa no kwizera yego uzi ko nasanze kwizera kuraremereye kuruta ikindi cyose wasabwa kuko umuntu ukaba ube convinced ibi ndimo no kuvuga ahangaha ubyicare mu bibemo ubu nibwo buzima aba Yohana cyo cya munani Yohana cyo cya munani murongo wa 33 aravuga ngo avuze cyo abantu benshi oya mirongo Yohana cyo cya munani yango no murongo 33 yego Yohana ishe cyamana n'umurongo 33 aravuga ngo nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzabigishwa banjye nyakuri nimwicara remain nimwirukana mukaguma mu ijambo ryanjye yego muzabigishwa banjye nyakuri in fact muzamva ko amwigishwa it's a disciple no gukurikira umuntu muzankurikira muzo mukurikiye neza mu ijambo ryanjye yego ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura wabyushirize ni muri cinga kumenya neza mukamenya ukuri ntabwo muzajya kwibatuza
uko kuri ubwako will set you free. Sibyo? In fact, hano yavugaga yenda kujya gukora igikorwa cyo kumusaraba. Ahubwo ati ni mwicara mukamenya ukuri kwanjye. Ukamenya who am I? Yego. Mukamenya icyanzanye hano. Sibyo? Mukamenya yuko nje kuba incungu yanyu. Yego. You will be free. Mu cyongereza ngakomeza kumisoma yego. Ndajya kubanza kubitekerezaho. Yego. Mu cyongereza dukomeje aravuga ngo baramusubiza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akaba ari ntabwo twigeze na hato. Ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese. None uvugiye iki ngo tuzabatura? Aha dore rero cyanyu natangiye kubyumva neza. Bo barimo batuse ko nta muntu ngo tubasanga ariko ntibazi yuko itegeko ryabagize imbata y'icyaha. Rero bakeneye ukuri kuba batura muri imbata y'icyaha. That's the redemption. Komeza yego? Dukomeje aravuga ngo Yesu arabasubiza ati nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Ari imbata y'ibyaha. Mwari umuntu wese ugo wica amategeko already ari muri yafashe bugwate mbese yaratwaye yarashimuswe. Yego? Imbata ntiba mu rugo iteka ahubwo mwene nyirarwo niwe uruguma miteka. Nuko umwana n'aba batu. Nuko umwana batu. Batuwe by'ukuri. Uziko mu cyanzu ngo you be free indeed. Mwari muzamu batuwe bidasubirwaho. Wow. Nuko umwana n'aba batura muzamu batuwe by'ukuri. Nzi yuko muri abuzukuruza b'Aburahamu ariko murashaka kunyica kuko ijambo ryanjye ridafite umwanya muri mwe. Kuko bari hasi. Njyeweho ibyo nabonanye data nibyo mvuga kandi namwe niko nuko ibyo mwumvanye so nibyo mukora. In fact ashobora gukira ngaho. Nuko uvuga ngo yashaka kubwira avuga ngo ibindi bintu byose ngo mutabona ubata murimo ariko still ntarajya kumusaraba ngo ntange ubuzima yaje murakwisha amaraso ntange ubuzima nintatange ubuzima murakukeneza nintatange ubuzima ntabwo nzabona uko mbatsindishiriza aho rero abantu batangiye kubyumva none bitangiye kubuza niho ijambo ryitwa old covenant and new covenant bitandukanire isezerano rishya isano rya kera n'isezerano rishya imana ntiyagomba gukora igikorwa na kimwe cy'umwana w'umuntu ida crossinze chapter ya mbere yitwa isano rya kera yitwa ubata bw'icya mutangire isezerano rishya yitwa kubatuka muri Kristo Yesu. Abantu benshi bane mu isano rya kera ngo nigenwe isano rya kera ngo nukuva mu itangiro kugera muri kugera ngo mu muri Malachi ngo hanyuma nukuva ya ntago ari cyo bivuga no ntago ari cyo bisobanura pe isano rya kera sibyo is a covenant. Mbundi isezerano ariko muzindi miwakoresha igihango. Covenant tarukanye na promise. Yego. Igihango cyambere. Twari turimo. Twari twarakigiranye n'icyaha kubwa amategeko. Igihango cyakabire. Tukigira muri Yesu Kristo kitubohora. Yego. Kubwo kw'Imana. That's the Old Testament and New Testament. Uko niyo sezerano rya kera niyo sezerano rishya. Si cyo kibitabo birimo ahubwo icyabaye niyo mvuze ngo umutsi ari ku ifunguro gera ari burara ari burara yupfa ngo yafashe igikombe vuba ngo yana amaraso yanjye ngo ni sezerano ngo yana amaraso yanjye ngo ava ku bwa benshi ngo akaba ari sezerano rishya rigaragaza amaraso yanjye ava ku bwa benshi kugira ngo ababarirwe ibyaha bwa niyo mpamvu ubusi ibi si ibintu so mu gitabo ibigomba ku buzima bwacu. No, ugasigara no understandinga ubuje giye guhagarika kura declaration kwa ngo uyu muntu rero yaratsindishijwe bidatewe n'ibindi ngiye ubwanjye ni ngiye wimanukiye ndamucuka already n'uyu munsi n'uyu munsi n'uyu munsi turacyarwana n'ibintu byinshi bya manevre bikuraho. Prince nagiye kugura ikintu gikomeye buriya mvuga ibintu biranyuma to crossing yego ntabwo bacha kwezi ngisho abantu buzuza ibintu byinshi kunda biziko thinking ubuzitanye ko ariko cyo nzira kimwe imana ikora umurimo kavuga ibintu uziko antichrist jambo gitwa antichrist antichrist ari mini bibiye kwisobanura hagaha bamoko abiri antichrist wa undi yavuze Yohani ngo nubu yaraje ngo nubu yaraje ngo tubigeze kwisi ngo tujye mitsi meruka hari antikristo witwa umwa ati babandi batemera Imana batavuga iby'Imana batandacaka uruvuga ko abone abatikristo bamwe ariko hakaba n'abandi bantu bimura umurimo wa Kristo cyangwa bakimura aho Kristo agomba kuvugwa
bo bakagarara bese bakimura Kristo bagasigara mu mwanya we abo ni antikristo urabyumva neza niba Yesu ya declare ngo my kubga mu buzima bwanje atari feza atari zabo njyewe naje ntanga njyewe ubwanje nitanze kugira ngo uyu muntu abe free from the sin ago yakire gift of the eternal life yakire ubuntu bw'Imana yego ya no akadekarati akabwira wido amwe ati ni muguma mu ijambo ryanyu muzabicwa nyakuri muzamenya kuri kandi kuri ko kuzabatu ninde kuri ni njewe umwana na abatura muzamubatwe byukuri when the son set you free it you'll be free indeed muzamubatwe giteka by the end ntazana ibindi bibatura abantu hazana ibindi nuvuga ngo wa muri mu wa Kristo ndashaka kusimbuza wanje how is going to work byinjiza kuzakunda gute cyabwo bizakunda niyo mpamvu bizakunda bite kuko ni nemera yuko ako ngo declare mbivuga ibi bintu byature bibe kwizera y'ubuzima bw'abantu umuntu avuga ngo no this is not part iki kiranga kini ari tegeko hari cyakirimo kiranga ariko ndagitangariza ko bamukwizera ibi Kristo yakoze ntibinyemera kuba mu buzima bw'ubata icyo ni kimwe gikomeye what you mean to be new creation kuba icyarimwe cyane ibi ni ibingibi na abandi bantu Imana yaremye bushya itaremeshe kwenda mu bindi maraso agorema uko bikwiriye rero nicyo kiri niba ntaramenye uyu murimo Kristo yakoze free indeed yakoze akatubona prezi biragwe kwa munyanga rero icyo nashavuga ngaha muri kwa zanjye shuraye cyo party ya mbere amategeko meza araje ariko cyakira kiburiyeho kigiza kito sibyo ngo kibone uko kizahuka ngo kiranye cyakira kiranganza kigaragaza yuko iki bikigira king cyambwira ngo kongure kure ni urupfu mu buntu bw'Imana ya unlimited faith Kristo araje atanze ari tanze ubwe kugira ngo abwire cyangwa from now I'm no longer ntabwo nkiri wawe hanyuma mbwire ngo wewe iki ukeneye ndashaka kukugenera gukiranuka kw'Imana ndashaka guha gukiranuka mwitonde mu fase tuzagiramo sanctification tuzagiramo ni gute mu gukora gukiranuka kw'Imana guhura no kwera no kwezwa n'iki byose ibyo tuzabigiramo ariko utarumva yuhushije introduction ibi bya mbere usigara urwana n'ibyo utanazi urwana byo umuntu umwe yarambwira ngo yambaje ikibazo ngamwe ndabizi kuzingisha nziza ngo ariko nge ngo niyemeje ikintu kimwe ngo ngewe ngo bigenda mu bijyana mu byigishani ngo ngewe nzikirizwa ngo nirinde cyanzigire mu ijuru ndabwira of course is good kuko nubu ni bisonre umwana w'umuntu wese aho bakagira intambara yo kudakora icyarayirwana turi ababyeyi turi n'uwo turi turakuru dufite abana nta muntu umwe wagusupporta ngo ufo gukora ibyaha sibyo nta nubwo nzi ko hari ni hana ene society ishikira icyaha sibyo reka ntangira ariko ndamubwira ngo sizahomba ntabwo uzaba muri fullness y'Imana akoze muri wowe bese ntabwo uzaba ntabwo sinzi wabikora gutyo ko ntabwo wagira ku rwego rwo kuba mu bintu Imana yakoreye muri Kristo Yesu kandi Imana ya rogreta sibyo umwana utazi ibyo utunze utazi agaciro kawe nawe urababara cyane rwose sibyo nshobora kuririmba ijuru ariko nta n'umuntu ntamenye icungu ya Kristo sibyo nshobora kuririmba ijuru ntamenye gutsindisha ngo ntamenye ibingibi ni byiza rwose ariko when itangiye kubyumva nibwo umenya umumaro wa Kristo ukomeye na cyacyo ngiye kubaza wakigira ibintu neza mu gitondo ukajya kuroga mu gitondo wajya kugambana oya ari kubyiga no kubisobanura no kubisa bigahinduka ubuzima conviction assurance and confidence kwizera ni conviction na assurance niyo mvuye ngo tubishwe no kwizera yego kuko ubundi ibi bintu ntiwabyakira mu buryo bwo kugira icyo ukora ariko ibintu tubyakira ari ubuzima yego hanyuma natangaye ariko nenda gusozereza Ira ni nziza uziko nabwiye ngo ejo bundi anogeye ngo muzasoma igitabo cy'abagaratiya cyanjye nabivuze reka bano nsozereza mbabwire uburyo ibintu bifite imbaraga zikomeye abagaratiya bari abanyamahanga icyo bitaga gentiles abanyamahanga ni abantu batari baramenye ibyo gukebwa n'imikino n'amategeko bari banazi Pawulo ihora nabo abwiza ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana ababwira ibi bintu
erega impamvu ibintu tanabyumva cyane nuko abenshi twabanje guhungana n'amadini n'imyemere n'ibiki dutakaza ukuri kwaho kwa wundi tubatu hanyuma Paulo amara imitsi abigisha Paulo ahera ku gice cya mbere ababwira ikimana yakoze muri Kristo Yesu arabasobanurira ajya kubigisha amaze igihe abigisha yego amaze kugenda haza abandi bantu bavuga ati ibi ni biki muri ngo ubuntu bw'Imana ngubu yabwigishije ariko ni mugaruke back mugaruke kuma ngo garuke munye mushingire kuri ya mategeko kandi intego ya mategeko ni ugusubira ni ugwicyaha akito kugira ngo icyaha kitubohe intego y'ubuntu bw'Imana ni ukutubohora kucyaha kugira ngo duhabwe gukiranuka kw'Imana zanasobanura neza hanyuma Paulo baramwandikira amubwira ati ibintu byacitse babantu hugisha ubuntu bw'Imana bahuye n'abandi babigisha babigisha imirimo y'ubwo kwikora ibyo gukebwa ibyo kugira gute fungura abagarati cyo cyambere umurongo wa mbere usome umve aho Paulo yageze aho agaragara mu kintu kitwa autorité apostolique agara mu kintu kitwa apostolic authority yego intumwa aravuga ati rero mwebwe mwabantu ibi bintu ngiye kubabwira sibyo ibintu ngiye kubabwira mukwiye kubyumva dusome twumve ego abagaratia icyo cyambere murongo wa mbere guhera ku murongo wa mbere bavuga ngo Paulo intumwa itari y'abantu kandi itatumwe n'umuntu ahubwo yatumwe na Yesu Kristo n'Imana ah ubiye traduction yamuzuye uyu mwe traduction Paulo abati ngiye Paulo utaratumwe n'umuntu mbese urumva ngo ntago ibyo mbabwira nta muntu wantumye ibi bintu nihishukirwa namenye nge na bene data turi kumwe bose turabandikiye mwebwe abo mu matorero ya Yigaratiya ubuntu be muri mwe umve grace ubuntu be muri mwe n'amahoro ku Mana data twese no ku mwami wacu Yesu Kristo witangiye ibyaha byacu ngo aturokore iki gihe kibi cyanone nkuko Imana data twese yabishaka umve natangire abanje kubwira ngo ubuntu n'amahoro ariko asiye kuri ya ncungu witangiye wabaye incungu arabisobanuye yego ngakomeza ndatangazwa nuko mwimuye vuba mutyo mukareka uwabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukajya ku buntu butumwa kubundi butumwa ndatangaye ubujyo mwahise mwimuka mutakaza uwabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukajya ku bundi butumwa nuvuga ngo wari warite ko ibindi bintu abantu bagiye kwiga bitari ubuntu bw'Imana nibi noneho akajya ku bundi butumwa komeza nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi ni ukuvuga ngo ntabwo wabikira ubutumwa ni ikindi kintu utanga kuko ati hari uwabahamagariye guhabwa ubuntu bw'Imana none mwimuke ku bundi butumwa ariko atari kubanza icyo nabyo ntabwo ari ubutumwa ni ikindi hariho abantu babahagarika imitima bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa Kristo wandi uje neza mbese n'abantu bagoreka bakagoreka bakabicomekamo ibintu ati oya ubutumwa bwiza bwa Kristo kwe kuvuka ugomba kuvuga ariko ni hagiye ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru avumwe umuntu wese urumva rero umuntu uzavuga ubundi butumwa yaba ari natwe tuvuga tunyuranyije n'ibi twababwiye cyangwa ni marayika turi kwa mu marayika uyu muntu avuma yandi magambo ati iyo hatavuga ubutumwa bwiza bwa Kristo buri abantu bari mu mvuma yego nkuko twabanje kubivugana none nongeye kubivuga nti niba umuntu ababwira ubutumwa budahura nubwo mwemeye imbere avumwe mbese none nishimwe ry'abantu nshaka cyangwa ni ry'Imana cyangwa se n'abantu nshaka kunezeza iyaba nkinezeza abantu simba ndimbata ya Kristo urumva ageze ahantu niyo nshaka kugira ngaha atangiye kwandastinga uku gucungurwa asanga nta yindi addition work nta wundi murimo numwe wakongera I set free Imana duye muri Kristo Yesu. Ariko niba hari ikindi kintu cyakurikiraho. Uyu muntu yamamare kuturutse mu ijuru agiye gute avumwe. In fact, tuzarangiza dusanga twigisha ikindi tutigisha ubutumwa bwiza cyane. Good ubujyo bwiza, imiyoro myiza, moro twigisha ibintu by'imorali byiza, twigisha ibintu by'imana myiza, twigisha ibintu bikomeye. Ariko niwumva
ikintu kitavuga ubutumwa bwiza yego kitavuga unmerited favor umurimo tayo dufite mm. niwumva ikintu cyose cyongeraho ibindi bintu bene ubutumwa bwiza mm. icyo kintu kirakomeye yego n'uyu no, munsi no, ari za debazi komeye sibyo mm. ariko ubundi twandikwa na standinga iyo tuvuga ngo Yesu yagiye kumusaraba ntabwo mm. ari joke yego yaragiye kwishyura ikiguzi cy'full cy'full mm. ni na mvugo amazi aravuga ngo ajamo na gutosoma abagarutse kabiri cya 14 15 muri jamo rivuga ngo amazi ngo amazi gufata inzandiko zaturigaga ni kizaturigaga zavuga ngo this is uyu muri sentative icyaha cyano cye n'urupfu ngo azibamba kumusaraba urupfu ngo anyaga ngo afite ubutwani bushobora kwihanganya twasoma se ngasoma abagaratiya abakorosayi cyo cyakabiri abakorosayi cyo cyakabiri murongo wa 14 n'uwa 15 murongo wa 14 n'uwa 15 haravuga ngo kandi imaze kunyaga abatwa cyangwa kuri 13 12 13 14 kandi ubwo mwari mupfuye muzizi ibicuma byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarudukuzaho kurubamba kumusaraba urwandiko rwaregaga icyakivuga ngo turagufite uyu muntu akwiriye upfu dorengi sentence dorengi iki gihano hanyuma yego kandi imaze kunyaga batware n'abafite ubushobozi ibahemura kumugaragaro ibivuga hejuru kubwo umusaraba actually yakoze icyo bita ngo public spectacle bese no mwangi yagiye yakoze spectacle mwangi from now ugomba nyaze yanyaze iki anyaze wa wundi bari washimuswe anyaze Sam anyaze Brazil anyaze Marie Claire anyara abanyaze aranja kura declaration arava ngo wacyawe ntabwo uzabasubira abafite ubutware n'ubushobozi arabanyaga icyacyo ari kifite ubutware n'ubushobozi cyari kidufashe araki kinduka desarme mu cyongereza ndavuga ngo baba i disarmed no kuvuga ngo basigaye sibyo bahari ariko badashobora kwicaho gutwara yego ntambaraga ntambaraga ni ugufata umusirikare ukamwambika iniforume warangiza ukamusiga ukamwaka imbunda ukamutega ugiye umusirikare avuga ko umusirikare ku rugamba yego in fact yafashe byari byaratuboshye muri ya ncungu yacu aratubohora arangira binyaga arvuga ngo okay mushobora gusigara umuntu nabitambuka ariko you are no longer a slave yego you are son of God ntabwo ukiri imbata ahubwo umwana w'Imana ibiri ubundi nibyo twagomba kwize nibyo twagomba turirimba materaniro nibyo twagomba turirimba ku cyumweru niyo celebration twagomba kuba dukora reka nkongera nsobanura abantu bamwe ko iyo twinjiza zino nyigisho tugera twashaka gukora full package kwa muntu wagire ndimo ndagana ku musozo impamvu dusenga ku cyumweru impamvu tujya ku cyumweru materaniro abitwa ngo n'abakristo ntabwo ku cyumweru ari isabato ntabwo icyumweru cyacu ari isabato nzabivugaho naya sabato twavuze nibyo amategeko yananiwe yego impamvu urasenga ku cyumweru bahita ngo kuwa mbere y'iminsi irindwi sibyo yego ni umunsi wa resurrection yego ni umunsi abitorero bicaye baravuga ngo kubera igikorwa Yesu utsinzi yazanye yego sibyo amaze kutucungura we celebrate wakora icyumweru cya celebration ubundi twavuga kujya ku cyumweru buriye for celebration tugiye gushima Imana dushima Imana yuko twabonye icyumweru ubundi twagomba kugira indirimbo zirimba ku cyumweru zivuga icyungu ya Kristo ubutumwa bwiza bwa Kristo kanakonda kumvisha uzi impamvu bamwe mu idini rimwe batanga ifunguro gera buri munsi batanga buri community buri munsi yego naye ni manu kwiro bwo ntugasinzira utibutse icyo the payment yanyu icungu yego ubu niyo mubona tunatanaje ni ibintu turamya imana turamagamo turamya imana abantu hari imindirimo zinzika n'ibiki batagiranga present worship is about redemption rero iyo rero twamaze kwimenya ni nabwo rero hahita bacyakiritwa gutsindishirizwa aho imana yavuze ngo uzizera ibi bintu azabagira gutsiranuka ku Imana nzabisobanura gutsinzizwa niyo subject ya nyuma ariko iyo ugezemo n'umwanya wo kumenya uwatubatuye waducunguye in fact n'ibindi byose sigaye ku buntu bw'Imana it's very easy
kuko wa muntu hagaze hariya ikiguzi kishyiwe is innocent numwere numukiranutsi yatsindishijwe hagaze hariya nta kindi avuga ngo wizira kimwe gikorwa wabonye yaba arakebwe atarakebwe akizira kimwe gikorwa already vivre yuko uyu muntu mu buryo buri jidiri ko mu buryo bw'amategeko mu buryo bwa buri jidike uyu muntu mu maso y'Imana he's right arakwiriye aratunganyije araho ngaho no ni tuzakoroka kundi munsi iyo declaration bible ngo umuntu abaye uwera haba habaye kuko kwe ngukore kugira ngo Imana itangaze ibyo bintu tubi nakunze ukugukiranuka ku Imana igutangaze kuguha imwana w'umuntu tuguheshejwe no kwizera habiki umuntu haba yakiri cyabiki ku muntu icyo rero kiba nicyo gidetermina ubuzima bw'umugabo buri gihe amen uno gifuriza bese icyo Imana yadeclare nicyo kibitsemo ubuzima bw'umana muri twebwe yego amen ehe reka dusubikiranga ko tutarasoza ikibazo cyanyuma nifuza kubaza byinshi byumvikanye kandi cyane usibye ko ukeneye kubaza arareba nimero hasi azababaze ariko ikibazo numvaga nifuza ko gikompleta iki gikorwa Kristo yakoze ni iki nirira jambo rivuga ngo byose birarangiye Yesu avuga ngo birarangiye niki yaravuze in fact tubireba nta kintu mu mana Imana ikora igice nta kintu Imana ikora ngo uve ngo nkoze half part nonge ni half part yego in fact ni ukuvuga ngo ikintu cyose cyari gusubirana umwana w'umuntu mu cyo namurebagamo namwifuzagamo gikore ku musaraba yego in fact nta yindi demand wakugira neza nta yindi demande nta kindi musaba yongera kuri iki gikorwa ngo kibe completely njyewe igikorwa ndakirangije nta rwo ngo byose birarangiye haba ngo it is finished kubuza ngo byose wagira ni ibintu byinshi byarangiye in fact my work cyo ngo ngomba kumwana kumwana umuntu I totally completely naha rero munabyo muzasobanura neza yego ibyo tubamo n'ubuzima ni resulta sibyo yaba ari uko yaba ari gukora Imana yaba ari kuririmba yaba ari ni resulta y'iki Imana yakoze muri Kristo Yesu rero Imana ntikeneye gukora kandi kantu ahubwo ubwo bangire wowe ahubwo gukora addition no yawe kugira ngo completing ura completing ngo icyo gitamo ngo cyabaye rimwe ngo kandi ngo kibe cyuzuye ngo kiteka cyose yego nta bintu Imana ikora bya part time by'ibice by'imiki sibyo ibintu Imana ikora byose biba in full ndabisanzwe biba ari umwuzuro y'Imana ivuze ngo ntanze ubuzima ntabwo utanga ubuzima bw'igice ahubwo twebwe kwizera ikintu uko muri ibyo bintu ubwo twavuga uri muri byumva neza ntabwo Imana ari papa wejo wundi uvuga ngo okay ndakwishyura milivare nishyura 90% sibyo andi ugendere ati kungira ntabwo twunganira ntabwo Imana ikora byatwunganira hatwunganira nibo ibintu Imana ikora biri completely ubwo no kuvuga ko ibyo yarangije ari iki ibyo yarangije ni incungu y'umwana w'umuntu ngo yinjire mu buzima Imana yamugeneye Old Testament yavugaga isano rya kera ryafite icyo rivuga igihango cy'umuntu ni icyaha bishingiye ku mategeko yego New Testament ni ikindi gihango gishya a covenant ni gihango gishya kiri aho ngaho muri Kristo Yesu yego iki rero kiragora kuko twagize ibyago sibyo kuva yandi kisina gisuramo cyane kubera umwanya ariko giye in the beginning ya kuva madini yatangira yego havuye kuba gyatoro gitwa ecclesia rimwe ko burarije nyuma rupfu rwa Yesu abantu bamaze imyaka 35 nta madini abaho ari kiliziya gusa ari ecclesia yari ecclesia abantu ahubwo bahuriye mu matoro yo mu rugo basenya atandukanye igihe rero hatangiye kuza structures z'amadini niho byazambiye hatangiye kuza additional work hatangiye kuza ibintu byongeraho
nko kurikiriza gatolika kwa ngo protestant yabe nuko Martin Luther yego yicara ubwo niho byanaturutse ariko te ko se ibintu komo na bifite ibintu bikiyongera ko ari nubwo gisaba ko haryo akicyuza cyo tega indirigences haryo gisaba kwishura amasengesho kwishura ibiki kwishura ibiki unfortunately nibyo turimo uyu munsi we are back there niyo twasubiye aho umuntu ngo kundeba ni consultant w'icyubi ngibi kubohoka birasaba ingibi zana madura yo ngaho in fact addition ibindi byongera bitandukanye yego hanyuma ni gora matero telesomye yari ku 95 ahinyuza ariko agwa ku ijambo rivuga iri twasomye umutsiranzi wanje acinzishizwa no kwizera gusa actually nahanga mu rumicize gatatu ha promote yuko Martin Luther afata icyemezo cyo kuba separated na katolike yambura protesta bita ngo ni abadeniers ni abahakanye kubera iki nuko batemeraga ibyo n'ibindi byongeraho rero uriya murongo uracyari n'ubuye umutse wa none aho uko imitsi yegera niko demands igenda ziza nyinshi sibyo zisaba abantu nkaho ikingikoze cyatuma cyakina Imana yakoze nkyuzuza ariko mwabonyanosome ngo mwese mwacumuye yego mwakira ubwiza bw'Imana nta kintu mwakura byose bitambo biki hari uziko burabyanagezaho uziko bura kugira ngo yes hagati ko yesaza nibyo mwisano rya kere hamaze imyaka 400 bari mu kitwa silent phase Imana itakivuga abantu batakivuga barananiwe ibintu byananiwe abantu barafunitse barasunika bigezaho biranga abantu bazamura amako ati turatsinzwe nubu gusorokira ubuntu bw'Imana aho uri hose kwamenya ubuntu bw'Imana harabu bumenye bageze kuri phase yuko bananiwe oh komo ni ibintu byanani komo nta kishobora ko ngira gute hanyuma wagira amahirwe ugasorokirwa the grace y'ubuntu bw'Imana butatugira imbata y'icya ahubwo butuhora ku cya ahubwo kaduha ubuzima narishimwe no kuri ndumva mfashe ya ubu nibwo butumwa bwiza yo hari ikindi kitari ubwo icyo ni ikindi yego reka dusubikira aha ngaha dushime Imana cyane ko ibanye natwe ubu noneho abantu babashe gusobanukirwa neza ijambo bita gucungurwa twarimo tuganira gucungurwa gusa kandi ntekereza yuko noneho abantu babyumvishije gucungurwa uko ariko twacungujwe iki ibihembo by'ibyaha byari urupfu impano y'Imana ikaba ubugingo buhora muri Kristo Yesu ese ibyaha byarishyuwe byishyuwe nande byaremeze bite utwe none duhagaze gute ntekereza ko ubutano tuzingirira mu gutsindishirizwa umuntu yaramaze gusobanukirwa neza icyabanje cyangwa icyatumye dutsindishirizwa ariko gucungurwa reka dusubikira aha ngaha rero nimero zo muraza kuzibona kuri screen yanyu muzamubaza profeseri ibyo mutabasha gusobanukirwa ariko ndumva byumvikanye neza kandi ino mirongo tuba twagiye duhabwa mujye mufata umwanya uhagije mwongere mu isura mu nayisome kugira ngo murusheho kumenya no gusobanukirwa ijambo riri muri mu byakozwe n'umwa rivuga ngo ari turo gitwa ngo Ibereya ngo Ibereya ngo bamara ku byo Paulo yigishaga ngo basubiraga mu ngo zabo naho bari ngo bakajya mu byanditswe bakongera akabyuza ngo kugira ngo bamenye yuko ibyo Paulo yavuga ari ukuri nkono mirongo mike mvuze nimwa nka bitoro gibereye kanyuma ravuga toke ibintu nabyumvisha ariko noneho mwuka wera sibyo Kristo namenye wancunguye sobanura ibire mbese ma big picture uzaba n'umwigisha kuti nigisha kuko ikizinyisho z'Imana uhorana inyota nahuye n'umuntu ndamubwira ni wajye uvuga Kristo hari ngo atse nabona icyo uvuga Kristo kuva kwa mbere kwa kabiri nkabona ibyo nigisha kuri Kristo nkava mu kwa mbere nkagera mu kwa 12 ndamwe ni umunsi wagiye umumenye umunsi wa mumenye uko umunsi wa mumenye uba tipse warite ngende mvanga muri tundi tuntu twa ngaho ndamwe ni uzi ko ushobora kwicisha Kristo ukavuga umurimo wa Kristo kuva mu kwa mbere kugera mu kwa 12 ugasenga amasengesho y'iminsi yose buri munsi uvuka gusa niyo urano ngo ntatwa twajya n'ubusa no gucungura ubwabyo wicaye ukara bitekereza izo bwabyo birahagije rero dukomeze mwuka n'udushure nziko bizacyiza kure amen kandi ntabwo turi kwa kintu byanone ni impamba y'igihe kirekire yego Imana ishimwe cyane dr ndajya ngo rero dusubikira aha ngaha nubundi dusoze n'isengesho ariko uzazana umuririmbyi ubutaha nzamuzana
ndabyemeye tujye dushyiramo izindi ndirimbo zihamye nzamuzana rero erega buriya kantike basana n'abantu tazi nuko twatakaje twirimba indirimbo zimeze nk'ihariya buriya iriya kantike ntarwo zina ndirimbo nyica n'iz'abanyarwanda iyo mvura zigenda amanota buriya bari zarimo parite ebyiri parite yo gushima imana na parite yo kuvuga agakiza k'umutwe ni ukuri Nemu arumubuno ubuntu bwuzuye kabisa. Ari umuntu uvuze buri clear sibyo? Kandi busonutse burimo Nakindi gihesha umugumurirwa twogejwe na Marso ya Kristo. Ukumva arimo aravuga the life. Yego. Data turagushimye turagwimbaje tugushimye imwanya mwiza tugize. Ndizera ko rero muravugira muri twebwe. Ibi ni ibyiringiro bifite ubuzima, bifite ubugingo. Umuri imyanya ngo ufite ibyiringiro bifite ubuzima. Ngo ufite umugabane mu ijuru ibi yo tubivuga ntago ari uko kwakiranutse cyane suko twabaye mu muryango yabitwigisha bituraze ahubwo bitwabihawe n'uyu murimo witwa gucungura umwana w'umuntu ubu twese twakoze ibyaha ntitwakira ubwiza bw'Imana ikiguzi twarukeneye kwishyurirwa gusa n'icyo urupfu turagushimye ko urupfu rwawe utahindutse ubusa ahubwo urupfu rwawe rwazanye ubuzima abankurikiye kuri Zaburi nshya hari utarakumenya utarakwizera ariko akaba yakumva izi nyigisho nawe zikamucungura uyu munsi none akakira gukenuka guturuka ku mana turasabye kwemwe nabakijijwe habe guhembuka hawe ubyutse habe imirimo idasanzwe biciye mu izi nyigisho mwami turekera kugoreka ibintu ahubwo tubigende mu rungu nkuko Imana ishaka reka umwuka w'Imana umenye kudushyigikira no gutusobanura ni mu izina rya Yesu amen.